Reka mwese mbaramutse nshuti mukurikiye Isango Star, ndizera kandi yuko aho muri mu rugo mumerewe neza muri gahunda ya guma mu rugo. Ndibwira yuko imaze kumenyekana, imaze kumenyerwa kandi n'umusaruro uragenda wigaragaza. Njyewe rero ubaramutsa ndi Jean Lambert Gatare, nkaba nje kubana namwe muri aya masaha kugira ngo dukomeze twungurane inama. Murabizi kuva ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane buri mwaka dufata iminsi ijana yo kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo rero noneho byabaye n'umwihariko kubera yuko kwibuka byahuriranye n'icyorezo kitatworoheye cya COVID-19, maze bikoma mu nkokora ibikorwa bimwe na bimwe byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Murabizi muri ibi bihe mu gihe cy'amezi abarirwa muri atatu, abantu bafite gahunda zitandukanye hafi umunsi ku wundi, aho bajya kunamira ababo aho bashyinguwe mu cyubahiro, maze nubwo baba batavugana ariko umutima ukururuka kubera yuko bahahurira n'abo bahuje amateka, bakahurira n'abandi Banyarwanda, maze bakunamira izo nzirakarengane ariko bakanafatira hamwe ingamba zo kugira ngo ibyabaye bitazongera. Iki cyorezo rero cya coronavirus nticyatumye gahunda zikorwa nk'uko twagiye tuzikora buri mwaka. Ibyo rero byanatumye abafatanyabikorwa bacu banyuranye, abakunzi ba Isango Star, haba radio Isango Star, haba ndetse na televiziyo ya Isango, tujya inama maze dusanga tudakwiriye kubireka gutyo gusa, ahubwo dukwiye kugira icyo dufatanya kugira ngo twongere twibuke abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi, tubasubize icyubahiro. Kubasubiza icyubahiro ni ukwibukiranya umutima w'abaranze, ni ukwibukiranya ubutwari bw'abaranze, ni ukwibukiranya urukundo rw'abaranze, ni no kwibukiranya inzira y'umusaraba banyuzemo kugeza bambuwe ubuzima muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Niyo mpamvu rero twifuza yuko radio na televiziyo Isango Star byaba igitangazamakuru kiruhura umutima, aho buri wese uje atugana agenda dutandukana yumva umutima wururutse. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi tugiye kubana n'abavandimwe baje batugana kugira ngo twibuke tubikuye ku mutima abana biciwe ikibeho. Ni abana bigaga muri groupe scolaire Marie Merci, abenshi barayizi, bakaba bariciwe mu nkengero z'iryo shuri. Twagize amahirwe rero tuza kumenya abize muri iryo shuri, yemwe ndetse tugira n'amahirwe yo kubana n'umwe mu baharokokeye, tukaza rero gusangira ayo mateka twibukiranya uko byagenze haba mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ese koko ubundi abana babanaga bate? Ese abana bari bafite urwango rugaragarira bagenzi babo b'Abatutsi? Ese abarimu bitwaraga bate? Ese abaturage batuye aho ngaho bitwaraga bate? Ese ko tujye twumva yuko hari n'abanyamadini babigizemo uruhare? Ibyo byose tubaza kubiganira muri iki kiganiro, ariko cyane cyane ikinaturaje ishinga nuko kenshi na kenshi usanga nk'abo bishwe bakiri na bato cyane, hari n'igihe amateka yabo tutayishyizemo imbaraga atazakomeza kumenyekana. Akenshi usanga abantu bazirikana abantu bakuru, bajya no kuvuga bakavuga ngo umuryango wa kanaka n'abamukomokaho, umuryango wa kanaka n'abana be, ugasanga yenda n'abana rimwe na rimwe ntibabavuze yenda ntibanibuka n'amazina yabo. Icyo rero nicyo dushaka gukuraho, abo bana bacu nabo baduciye mu myanya y'intoki, ubu ngubu bari kuba ari abasore n'inkumi bizihiye iki gihugu, bari kuba ari abasore n'inkumi bari mu buyobozi, bari kuba ari abasore n'inkumi bari mu nzego z'umutekano, bari kuba ari abaganga uyu munsi badufasha kurwana na coronavirus ndetse n'izi ndwara ziba zitatworoheye, bari kuba ari abaturage beza twese tureba tukishima, ababareze bakishimira kuba barareze abantu bavuyemo abantu. Nyamara siko byagenze, twarababuze, bagiye ari batoya ariko batari gito, natwe twarasigaye, ntabwo tuzababera gito, tuzakomeza kwibuka uko twabanye nabo, dukomeze kwibuka inzira y'umusaraba banyuzemo, nubwo abenshi tunayisangiye
ariko cyane cyane dusangire n'ingamba zo kugira ngo iyo nyego ya genocide itazagaruka mu gihugu cyacu. Ni muri urwo rwego rero kuri uyu mugoroba turi kumwe na Bwana Zigira Umugabe Théophile, akaba ari umwe mu bize muri college cyangwa muri groupe scolaire yemenyere yarabaye groupe scolaire Marie Merci, akaba rwose yirengagije gahunda ziri hanze ahangaha, yashobora kuba nawe yagumye mu rugo kuri gahunda turimo, akagumana n'umuryango akaganira nawe, ariko yavuze ati uko byagenda kose nanjye ndajya kubana n'abandi mu kwibuka abavandimwe banjye biciwe hariya I Kibeho. Bwana Théophile, tuguhaye ikaze muri studio za Isango Star. Murakoze cyane Bwana Lambert. Yego, murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Dr. Aline Uwimana, nawe ni umwe mu bize muri groupe scolaire Marie Merci. Ibigaragara agomba kuba yari mutoya cyane ugereranyije n'abandi turi kumwe aha ngaha, ariko ntiyari mutoya utararebaga amateka, ntiyari mutoya utibuka abo babanye, ntabwo yaba mutoya utibuka nyine ku byabaye mu iki gihugu cyacu. Noneho rero burya abadamu bo bagira n'ikindi barusha abantu benshi, ariko abagabo ntibantera amabuye, bagira ikintu cy'ubumuntu cyane, bagira ikintu cy'impuhwe cyane, bagira ikintu cyo kuzirikana cyane, ku buryo ari icyubahiro gikomeye ku kugira hano muri studio kugira ngo nawe udusangize kuri aya mateka. Ikaze cyane Madame Aline. Yego, turi kumwe kandi na Vedaste Habimana, nawe akaba ari umwe mu bize muri groupe scolaire Saint Marie, by'umwihariko araza kubidubwira ukuntu yigize no kuba umwe mu bayobora abandi banyeshuri, abo bakunze kwita ba chef de classe, abanyize muri za secondaire barabizi, hanyuma noneho ndetse aza no kuba duwaye, ni ukuvuga ukuriye abandi banyeshuri bose muri rusange mu kigo, nubwo ubanza bitamuhiriye cyangwa atabimazeho umwanya munini, ibyo byose amateka azahora yibuka ko wigeze kuba duwaye wa groupe scolaire Marie Merci. Nawe rero tuguhaye ikaze Vedaste. Murakoze cyane. Murakoze mwese rero. Njyewe natangiye mbibwira ndi Jean Lambert Gatare, ndi umunyamakuru wa Isango Star Radio na Televiziyo. Ni iby'agaciro kuba muduhaye umwanya wanyu kuri uyu mugoroba, kandi nizere ko n'abaza kudukurikira baza kugira icyo bavanamo. Mbere mu ikubitiro, iyo umuntu yumvise Kibeho, Marie Merci, twese turayize kuva kera nibura, abari bariga mu Rwanda yemwe n'abanyarwanda babaga hanze, yemwe n'abanyamahanga bazi Kibeho kubera ko hari yabonekerwa ryahabereye. Umuntu akavuga wende turaza kubigeraho, biragoye kugira ngo umuntu apfe kumva ukuntu ahantu hari hamaze igihe gito cyane Bikira Mariya abonekeye abantu ariho habereye amarurerwa nk'ayo tugiye kuganiraho. Hari bariya abana biciwe muri groupe scolaire Marie Merci, ariko no mu nkengero zaho muri Kibeho mwese muzi ibyabaye muri kariya gace, wenda nubwo mwari batoya turakomeza kubiganira. Ese koko mu bwana bwanyu hari ikintu cyaberekaga yuko ibyo twabonye Kibeho byashobokaga? Turagenda tubiganiraho duhereye yenda kuri Bwana Théophile. Théophile, wowe wageze muri groupe scolaire Marie Merci ryari, ute ko nzi yuko icyo gihe no kubona ishuri ku muntu w'umututsi bitari byoroshye? Murakoze cyane Gatare. Je nageze muri groupe scolaire Marie Merci muri 89. Abibuka neza icyo gihe hari hamaze kuvaho umuministre wayoboraga ministeri y'uburezi igihe bayitaga MINEPRISEC, ministeri de l'enseignement primaire et secondaire, witwa Gansekarije, yarasimbuwe n'undi witwa Mbangura Daniel. Twe muri promotion yacu nyine twari imfura zo kubwa Mbangura Daniel. Icyo gihe nko ku kigo bena nigagaho muri primaire, twatsinze turi nk'abana b'abatutsi babiri, noneho muri rusange twari nk'abana nka batandatu bavuye ku kigo kimwe turimo turi babiri. Wenda icyo navuga, icyo gihe bari basigaye basa nk'abareba kuri performance, ku buhanga bw'umwana. Icyo gihe nari nagize amanota ya mbere muri prefecture iwacu aho mvuka, mahirwe bansekera gutyo mbona naratsinze. Icyo gihe banatutangarije amanota bitinze cyane, hanyuma nsanga banyohereje nyine muri groupe scolaire Marie Merci.
nuko rero nisanze niga muri groupe scolaire Marie Merci aho nageze muri 89 ngira ngo mugenzi wanjye Vedaste we nahageze mpamusanga murakoze yego Vedaste umurana aragenda dusogongeza ku mateka kuko nk'abana b'ubu ngubu iyo tubabwira ko mu gihe cya kera ivangura ryari rikabije ku buryo umwana w'umututsi kabone n'ubwo waba uri umuhanga mu ishuri gute ntabwo mpamye yuko muri abo babiri bari batsinze aribo bonyine bari babonye amanota meza ibyo birashoboka yuko hari n'abandi bari bayabonye ariko ntibahabwa ayo mahirwe wowe uragize amahirwe angana gute yo kujya kwiga muri kiriya kigo cyitwa Groupe Scolaire Marie Merci murakoze jyewe nageze mu ishuri ryisumbuye mu mwaka w'1988 nanjye aho nigaga ntabwo byari byoroshye iyo mvasha urugero rw'abari imbere yanjye ubwo hari ikibazo cy'ubwoko ariko n'icy'uturere wenda turaza kukivugaho gato ubusanzwe mvuka mu karere ka Ruhango y'ubu ngubu ubwo ni Gitarama ya kera ntabwo rero byari byoroshye ariko nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze nanjye mu ishuri ribanza naryize neza cyane ni umuhanga pe tugeze twiga imyaka 8 ku icyo gihe niko byari bimeze muri reforme yego tugeze rero mu mwaka wa 8 ku kigo nigagaho twatsinze natwe turi nk'abatandatu ariko nige genyine wa mwana w'umututsi watsinze icyo ababyeyi batubwiye nyuma cyangwa se ibyo twamenye twamenye ko ngo mu 1988 ndabyibuka hari amatora ya perezida wayoboraga igihugu Habyarimana ni kimwe rero mu bintu byadufashije baravuga ati nabo mu majyepfo ndavuga amajyepfo y'ubu ngubu ariko yari Gitarama ya kera ati n'abatutsi ahari tugire bake cyangwa se tugire umwe dushyiramo wo kujisha cyangwa yo kuyobya abantu nuko nisanze ni mu ishuri ryisumbuye muri groupe scolaire Marie Merci Kibeho iyo usubije amaso inyuma kuba ari wowe umwana w'umututsi wari watsinze wawemerewe wenyine iyo wibutse neza mu bana mwiganaga byanze bikunze hari abandi bana b'abatutsi ubona koko ari wenyine cyangwa hari n'abandi bimwe ayo mahirwe basigaye aho ngaho rimwe na rimwe bikanabaviramo kugira ubuzima kuva icyo ugiye kugira ubuzima bugoranye kubera ko iyo usubije amaso inyuma wibuka nta karengane wibukamo karahari cyane barahari benshi abo twiganye urungano rurahari nuko na benshi ntibanagize amahirwe nyine yo kurokoka jenoside yarabahitanye ariko bari bahari nta nubwo ubwanjye nabitekerezaga nanjye ubwanjye sinabiteganyaga ariko nagiye kumva numva byabaye ibi bigitangaza ku musozi ibi bigitangaza aho nigaga ku ishuri nditegura rero ndagenda njya ku ishuri ariko mu by'ukuri sinzi ko uyu mwanya najya mu mazina ariko umwanya ubonetse nakurondorera nkabwira izina ku rindi nubwo mvuga ngo nari umuhanga ariko hari n'abandi twari dutunganya ubwo buhanga abandi twiganaga rwose ayo mahirwe ntibayahawe ntibanayagize ubuzima bukomeza kuba ni amateka navuga aba bantu basangiye uburyo yuko byari bimeze mu Ruhango bishobora kuba ariko byari bimeze ni Karongi niko byari bimeze n'ahandi henshi nibyo rwose ya hanyuma madame Aline docteur Aline Nuwimana uyu muntu akureba cyangwa n'urubava hari gusa ariko umuntu atekereza ko ushobora kuba ari muto cyane wewe wageze ikibeho gute murakoze ngiye kugera ikibeho ubundi nageze ikibeho mu kwa mbere ikintu arahari amateka yari ngena mu kiburundi iwacu bahabuze kandi ariko murabizi byabaye igihumbi na none muri 1993 haba amatora ya perezida ndadaye habaye kwica abanyarwanda kuko mu gihe byabaga i Burundi abanyarwanda nibo bagiraga ibibazo bakaba n'abicwa icyo gihe habaye abicwa haza kuza gahunda yo kutuzana i Rwanda bamuhungiye ubwayo mu kigunda akabigasekwa nk'akeza mwihangane ariko nageze mu Rwanda tuhagera mu kwa 11/1993 baza kubona iryo shuri mu kwa mbere kuko barigaga bategereza ko igihembwe kirangira aba ariko nagera ariko nihagera ni umunsi wa mbere barisaba amazina muri sekretariya ndibuka umusekretari wari uhari yayitwa Mediatrice niho yitwaga
yego muraza kujya mwibukiranye imyaka ibaye myinshi nabajije amazina ndayamubwira icyakurikiyeho rwahise amaza ubwo mu buzima bwanjye ariko bambere bari babajije ubwoko ndamwitegereza mubwira ko nta buzi avuga ati be umukobwa agasuzugura aranambwira ngo ningende nzabubaze hanyuma azagaruke nkumubwire naragiye ariko icyerekana ko ari gahunda babaga bafitanye bose uwa mbere nza guhura na Prefet de Sitiyuti abaza ubwoko bwanjye asesewamenye ubwoko bwawe ati niwe bambwiye wanze kuvuga ubwoko bwawe icyo kinyahise ambaza duhuye urumva ko bahise babimubwira abimbajije ndabwira narabumenye ati suri igikindi umututsi arambwira ngo nisubireyo njye kureba sekereteri bimubwira Dr. dusubiye inyuma gatoya mediatrice yarakubwiye ngo tubwire ubwoko bwawe usanga ntabwo uzi wagiye kubaza mu rugo uti harya turabake kugira ngo uzabone ibyo uzasubiza ku wa mbere ntaho nagiye kuko hari ku minsi isanzwe y'ishuri nabibajije kuko ni ubwo mbere bari babajije ubwoko mu buzima ariko wari ubuzi se nari buzi okay ndamwihorera gutya twese avuze atyo ndasohoka ndagenda ariko barambwira ngo uzagende bubaze ngaruke bubabwire duhuye na Prefet de Sitiyuti ku wa mbere ndi kugenda arambwira ati si ubwoko bwawe warabumenye ndamwira ni yego ese uwo mukinyi ndamubwira ko ndi umututsi arambwira ngo ningende babyandike subirayo ngiye muri sekretariya aza rwa rupapuro rwanditsemo abantu twiganaga mu ishuri imbere ya buri sinaha haba handitseho hashi na te ndarwitegereza te zari nkeya mubwira ko ndi umututsi ashyiraho te ndasohoka ndagenda mbere urumva ko ni ibintu byari bizwi muri icyo kigo sinari nzi n'impamvu yabyo ariko barabibajije birangungura cyane ndagenda ngera mu ishuri bisanzwe ari niyo mateka yanjye ageze muri icyo kigo Dr. Aline wakuriye i Burundi byo wavugaga nibyo muri 1993 gihe cyandadaye yicwa n'abarundi bene wabo abatutsi b'abanyarwanda bari barahungiye i Burundi bibagiraho ingaruka ariko nababaga mu Rwanda nabo n'ahandi n'ubundi byabagizaho ingaruka kuko ndibuka abishwe hirya no hino mu Rwanda harimo ku Gitega harimo n'ahandi henshi ngo ndadaye yapfuye mwumva nka Théophile na Vedaste mwumva iyo mutaza kubona ayo mahirwe atagaruka kenshi byari kubagendekera bite ababyeyi bari bafite ubushobozi bwo kubajyana muri prive mwari kugenda mukabaho nk'abandi mukagenda mwarabaye abahinzi borozi bwabasanzwe Okay, murakoze cyane Jean-Lambert Gatare reka mbanze wenda nunganire cyangwa n'uzuze gato ku cyo Dr. Aline yaravuze iyo fishi koko yabagaho ku ishuri ngira ngo nta nubwo ari muri groupe scolaire Marie Messi honyine mu mashuri yose ya leta icyo gihe wenda n'aya prive kuko habagaho fishe yitwa fishe signalitique ni ukuvuga ngo umwana wese ugiye kwiga hari icyangombwa cyabaga kuri komine iwanyunyina huvuka bakuzi kigomba kugaragaza ubwoko bwawe na n'icyo ababyeyi bawe bakora nubwo rero ku ishuri cyari kimwe mu bisabwa kugira ngo ubashe kwinjira mu ishuri winjiragamo ari uko n'ubwoko bwawe bwamaze kumenyekana ugasanga rero nyine nk'uko Dr. yari abivuze hari amazina yawe hari aho waje uturuka komine na prefecture ariko hirya hakazaho n'ako kantu k'ubwoko rero umuntu yakwibaza ngo ubwoko bwafashaga icyo umuntu mu kwiga ngira ngo hari uko tuza kugenda tuganira turaza kureba icyaje kuvamo ariko cyari kimwe mu byo umuntu asabwa kugira ngo nyine yemererwe kujya mu ishuri byabaga biri aho ngaho kimwe mu bisabwa umunyeshuri no kuvuga ubwoko reka rero ngaruke ku cyo mwarimu mbajije muti utaza kugira ayo mahirwe biba bimeze gute nkuko nabivuze twebwe bavuga amanota yacu y'abatsinze n'ubundi bayavuze byaratinze genera natangiye kujya kwiga imyuga ndabyibuka rwose nari maze kumenya gukoresha iranda kumenya kubaza
ari maze kumenya kubaka ibyitwa butisi na panderesi ndanabyibuka rwose batangaza n'amanota y'abatsinze wari abo twitaga ngo ni ba inspecteur d'arrondissement yagendaga nyine aca kuri buri kigo cyo mu cyaravu bamanikaho nyine urutonde rw'abatsinze buroge nari nda ahantu muri se mu kitwa gaserayi ugomba kuba navuze ati ntabwo ari ngiye bibese nari kanze pe kuko ndabyibuka umwana waje kubimbira mbere ati watsinze sha wowe dusize muri serayi uragiye nari kanze ariko kuko ngiye kureba ku rutonde nsanga ndiho ikintu nibuka nuko navuyeho nari ndi nyina aho ku ishuri niruka ruhukira mu rugo rwose njye kubwira papa umbyara namubwira nti rwose natsinze numva nishimye nagiraga rero n'amasengero nkundaga nawe ndirukanka njya kumubwira ariko nsanga inkuru yayimenye ariko buriya abantu nyine ba kera bari bafite ukuntu amarangamutima yabo batayagaragaza ariko ngeze nko kuri masenge yarambwiye ati uratsinze se mwana wanjye uzayarangiza ako kantu yarakavuze nari nkiri muto icyo gihe nari ndi mu myaka jenoside yabaye ifite imyaka 20 nari nkamaze imyaka hafi 5 urumva nari nkiri muri 10 ariko ako kantu masenge yavuze uratsinze se mwana wanjye uzayarangiza kankoza ahantu ubwo nkora ahantu rero ubwo nahise nibuka abandi bana bo ku musozi bari baratsinze koko b'abatutsi bari nka babiri ariko bakabirukana hari n'uwo birukanye yagiye kwiga mu by'Imana bamwirukana mu gihembwe cya kabiri nta nubwo bategereje ku mwaka urangira ubu rero sinamenye ngo mba ndiho ntewe ntabanje mba narapfuye cyangwa se wenda ubu nyine nkora imyuga wenda n'umwubatsi wenda se norora sinzi ariko ubwo Imana yahisemo cyangwa Imana yarakunyuje mu zindi nzira cyangwa Imana yaranyuje no mu zindi nzira nyinshi ntabwo ari nk'abantu yo igira inzira nyinshi murakoze cyane ni kimwe nanjye menye yuko natsinze cyangwa nemerewe kujya kwiga mu ishuri ryisumbuye naratunguwe ntabwo nabitekerezaga mu buzima cyane ko nabonaga mu muryango nta bandi byari byarabayeho abo twavukanaga nta n'umwe yari agiye muri segonde icyakora mukuru wacu mukuru yari yarabashije kwiga muri Zaire icyo gihe ubwo naratekereza nkavuga ni ahari ababyeyi bazagerageza se nanjye mbe najya kwiga muri Zaire ariko nareba n'ubushobozi n'uko bimeze mu rugo kandi nabona abandi bakobwa nakurikiraga barimo aho hagati batarabibakoreye nkabona ko ubwo nyine batabishoboye mu by'ukuri natekerezaga kwiga muri Seyi kandi nabo bakurikiraga atari uko bari abaswa ahubwo ari uko iyo politiki ntabwo bari abaswa rwose buriya ku bibazo icyo kibazo mba ngira ngo abatoya cyane cyane bamenye ahantu abantu banyuze tunabahe n'isomo arugenye mbwira abana b'ubu ko baba mu gihugu cyiza cyane abantu baba mu gihugu kitavangura abantu baba mu gihugu kireba ubushobozi bwawe na ibiganiro nk'ibi tuba tugiye ngo binagire n'isomo bisigira abatoye kuri twebwe bamenye yuko bafite amahirwe badakwiye gutera inyoni kuko bo baba mu gihugu kitavangura amoko kitagendera ku kindi icyo ari cyo cyose uretse ubushobozi n'ubunyarwanda ya kera bavugaga groupe scolaire Marie Merci deja byabanje no kwitwa college Marie Merci ngira ngo hanyuma amakuru yavugaga yuko uyu Marie Merci yaba yari umukobwa wa Habyarimana bitiriye ishuri byaba ari byo cyangwa yari amakuru ari aho ngaho gusa birashoboka bavuga ko reka tubivugeho uko yatangiye groupe scolaire Marie Merci kibeho yari ishuri ririho ku bufatanye bw'abihayimana kiliziya gatolika na leta y'u rwanda amateka rero uko avuga n'ubwo njye ntaho nzi mu by'ukuri byanditse ariko ibyo twumvise bavuga yuko Habyarimana yaba yarasuye kiriya gice ubwo hari komini mubuga bamusaba ishuri ngo arabibemerera rero rinitwa gutyo navuga ko tuhajya ubwo njye mpajya mu 1988 abanyeshuri ba mbere bigaga mu mwaka wa gatatu yari byitwaga section biochimie hanyuma muri 1987 ubwo bongeyeho economic na biochimie zirahazana ubwo njye nahageze ubwa gatatu ryari ishuri rishya rero ritangiye mu myaka ubwo njye nahageze ndi uwa gatatu murahageze rero cyane cyane mwebwe babiri mwumva ko mwahatanze Dr. Aline umuntu yakwibaza ubundi muba hariya mubana n'abandi banyeshuri mubana n'abarimu baho mubana n'abaturage bari abahariya mwabanaga muti
hari ivangura mwabonaga hagati y'abanyeshuri yenda kubera ko imbarutso yari itarakomwa mukabana kubera ko ari ngombwa ariko yenda muvuga muti aba bantu ko tubareba umunsi umwe bazatwica tubivuga gutyo cyangwa se koko mwabanaga ubona nta kibazo ari abana nk'abandi bana mwatubwira mutu ukuntu mwabanye mbere y'uko jenoside iba n'abandi bana b'abanyarwanda babaga hariya yenda duhere nko kuri docteur kuri Théophile. Okay, murakoze. Nababwiye ko nageze muri Marie-Merci muri 89. Tuhagera tujya gutangira ishuri mu byukuri wabonaga ari ishuri ryiza ryari riyobowe n'umupadiri witwa Sebera Jean-Marie Vianney. Uretse kuba yari umupadiri yari n'umubyeyi warazaga ukabona kwakiranye ubwuzu akakwereka aho wenda ishuri ryanyu rizaba riri bakakureba ko ibikoresho byose nyine bisabwa n'ishuri wabizanye ndetse akagerageza nyine no kukujyana nko mu ishuri akakwereka abandi banyeshuri ukabona ko hari umwuka mwiza muri uwo mwaka wa 89 rwose narize mbona nta kibazo kigaragara hagati y'abanyeshuri muri 90 aho urugamba rwo kubohora igihugu rutangiriye niho rero ibintu byatangiye gusa nk'ibizamba nyamashyaka nayo nyamashyaka utigute rero hari abana bakomokaga muri kino gice urugamba rwatangiriyemo mu cyahoze ari prefecture ya Byumba ndetse wenda n'igice cy'Umutara abo bana ntabwo iyo twebwe twajyaga mu biruhuko bo bajyaga mu biruhuko bagumaga ku ishuri babitaga abadeplase de guerre abo bana rero babaga bafite urwango muri bo udashobora kumenya ngo rwaje gute hari amaradiyo menshi ndetse n'ubyo dushima n'uko n'ubu dufite amaradiyo koko ayungurura umurongo televiziyo nk'iyi ikayungurura umurongo ikacicaho ibiganiro byubaka ariko hari amaradiyo yirirwaga yigisha urwango bavuga bati wenda nk'inkotanyi zanyuze nko muri komine runaka bakavuga nyine ibintu ngo za wenda ngo zishe nk'umubyeyi ngo zimukuramo umwana ibyo bintu abo bana nibo batangiye kubizana mu ishuri kandi rwose ukabona bafite urwango none abana mpuzi se mu by'ukuri nk'ayo makuru uretse kuyumva uyafitiye gihamya uwo muntu wenda bakubwiye ayo makuru numva abantu barandikiranaga amabaruwa akaza muri muri za poste ugasanga rero ayo mabaruwa ababyeyi babo babandikiraga yahemberaga ikintu cy'urwango muri bo noneho rero urwo rwango rugenda rukura rero mu ishuri nigeze kuvuga rero kuri fiche signalétique ubwo reka nayo nyigarukeho ubwo nuko ngo ku kigo hatangiye kwirema udutsiko tw'abana b'abahutu ariko cyane cyane abakomoka muri iki gice cy'amajyaruguru ugasanga babityayemo cyane ugasanga njye nibuka nko muri weekend hari ukuntu twarebaga nka filime ibyo twitaga detente ariko twaba turi nko kureba filime ugasanga nk'abantu bishyize mu gatsinda bagiye nk'ahantu mu nguni twebwe turimo turareba filime ugasanga abandi bari mu nguni hariya bafite ibintu barimo baganira Vedaste wenda sinzi niba byibuka n'ukuntu twaryamaga dukurikije ishuri wenda nk'abana bakiza mu wa mbere bakaboherereza nk'umuntu mukuru mu wa gatanu mu wa kane wo kubana nabo kugira ngo bafashe mu kumenyera ariko abandi twararaga dukurikije amashuri nibuka rimwe hari umwana twiganaga ntabwo yarabyibushye cyane witwa Kabarisa turi muri dorutwari umuhungu twiganaga witwa Alexi aramureba nyine tuvuye gukaraba aramubwira ati se Kabari ati nk'ubwo twe tuguru twawe tuzabasha kwirukanka mu rufunzo urumva ko rero urwango rwari rwarageze ahantu noneho bagiye no kuri ya mariste abana b'abatutsi barazwi ngo ikintu cyose ukoze cyangwa n'icyo udakoze utabigizemo n'uruhare bagahita bagihuza n'uwuriwe ese ubwo uzabizagenda gutya na gutya noneho rero urwo rwango rero rwagiye rukara rugera noneho rurenga n'ikigo ubwo nk'ahantu twararaga nka dorutwari twararagamo zari z'umugabo ukomoka muri Nyaruguru witwa Nzarubara Yohani Maria Vianney yari umucuruzi ngira ngo baracyariho yahuye abantu benshi baramuzi zawe yego urumva ishuri nibwo ryari rikiyubaka ntabwo nyine ibikoresho byose byari bihari we yari yarubatse
amazu yo kuraramo ibita dortoire ubone nkaho ikigo cyamukodeshaga ariko ibaze ko byagiye bikageraho abana bamenya ko namazu turaramo ari amazu yubatswe n'umututsi noneho rero hatangira kujya haba ibintu umuntu yavuga byo guhembe urwango bihereye muri wa mujinya umuntu yavuga urwango abantu bagenda bari kugenda bubaka ushingiye ku moko noneho bagategura ibintu byitwa greve imyivumbagatanyo ariko twa nyine iyo myivumbagatanyo ikaba ifite ibyiri gushingiraho ku ishuri nka ndibuka nk'uwo nababwiye bari direkiteri wacu Sebera yari umututsi nka greve ya mbere ye iba nibuka ko bavuga ngo ntibashaka kuyoborwa n'umudirekiteri w'umututsi imyigaragambyo irategurwa ariko bakagenda bongeraho n'ibindi nyine ko kutarya neza ko nta televiziyo wenda iri mu kigo nini nyine abantu bose babasha kurebera iyo myigaragambyo ariko mu by'ukuri ari urwitwazo bagambiriye ko uwo mudirekiteri agira gute avaho ndetse ndibuka nk'imyigaragambyo ya mbere twakoze urabona abana twari abana bane twari tugeze nko muri magana atandatu ahari ni nk'aho ngaho twari cyari ikigo kimaze kugira abana benshi twavuye nyine mu kigo turi kwigaragambya tumva twese iyo wangaga kujya mu myigaragambyo bakomereraga nabi ubwo twese twayijyagamo ariko twagera nko ku mabutiki ikibeho abantu barahazi muri iriya myaka ntabwo hari hagateye imbere cyane ariko ugasanga n'amabutiki y'abatutsi arazwi abana bakajyamo bagasahura amandazi ibintu byose amafanta ibintu abantu bashobora kurya bakabikuramo noneho ibyo biragenda birakomeza kugeza ahantu no mu ishuri mu kwiga uburyo wenda dukosorwa uburyo wenda n'abarimu bakureba bitangira kugenda rero bigaruka kuri ya sura y'umuntu ndibuka nka hari nk'umwarimu watwigishaga nawe yakomokaga ibyumba twamwitaga Sagaze yari karagasira ariko ubundi yitwaga Karekezi Fabien yatwigishaga isomo rya geography na histoire ariko ugiye kureba ukareba nk'abana b'abatutsi batsindaga iryo somo babaga ari bake cyane yari afite ukuntu mu gukosora ari severe mvuge nko ku wundi witwa Fatikaramu yatwigishije geografi mu wa mbere abana benshi b'abatutsi batsinzwe geografi mu wa mbere atari uko ari ikintu wenda gikomeye cyane umwana atakabaye yiga ngo atsinde ariko kubera kureberwa muri ya ndorerwamo y'ubwoko ugasanga rwa rwango rwavuye mu banyeshuri bagenzi bacu rugeze mu barimu rutangiye kugera kuri ba baturage duturanye kuko umuntu umwe abajije batangiye no kugera kuri dorutware nazo zabaye intutsi ugasanga kuko ndibuka hari ukuntu mbere yo kugira ngo greve itangire bamenaga ibirahuri by'amadorutwari kubera gusa icyo kintu cy'uko dorutware ari iz'umuntu w'umututsi ugasanga rero urwango mu by'ukuri kuva muri 90 rwaragaragaraga atari mu kigo imbere mu banyeshuri ndetse n'umuntu wese uri hanze y'ikigo cya groupe scolaire Marie Merci rwaramugaragariraga Vedaste hariya ahantu tuzi yuko ni ahantu handitse amateka ku rwego rw'isi ubu aho wagera hose ku isi ukababwira kibeho bahizi nk'ahantu ni nyine hazi hiciwe inzirakarengane zitabarika ariko banahazi nanone nk'ahantu Bikira Mariya yabonekeye abantu kuba Bikira Mariya yarabonekeye abantu bikireho kibeho yarangize kaba kibeho twabonye muri 94 biriya bintu umuntu yabihuza ati ntujye wicara nayo ngo ubyibaze cyangwa ntucire ngo mubyibaze muvuge muti banze umubyeyi Bikira Mariya twara bamutengushye no gushyira mwe ko nta ruhare mwabigizemo ntabwo ari byo genyine wabyibaza ntabwo ari byo genyine wabyibaza ukuntu byabaye ngira ngo abantu bose cyangwa benshi babyibaza ariko munyemere nsubire inyuma gatoya ukubita ubangura ku 15 yego uko ikigo cyari giteye tuvuze mbere ya 94 twihuse tukagera za 90 ubwo mvuye 98 ngeze 90 n'ikintu cyashoboraga kuhaba nk'ivangura cyangwa ikindi kibazo cyari kizitiwe cyane cyane n'umuyobozi w'ikigo uwo nyakwigendera Padiri Sebera Jean Marie Vianney ntiyari kubyemera yabivuze mugenzi wanjye yari umubyeyi ariko nyine uwagerekagaho k'umututsi byaje rero kugenda gute ari naho hari umwihariko abantu benshi batajya bamenya wa kibeho buriya hari ikigo cyitwa groupe scolaire Marie Merci
akabana college iruhande abantu rero ntibajya babasha gutandukanya buri abanyeshuri bo muri Marimesi biciwe muri college kandi atariho biga niho rero uwo mwihariko wagiye uva Marimesi buriya mbere ya 1994 yari bayemo imyigaragambyo ibiri ku rwego rw'ikigo inshuro ebyiri ubwa mbere muri 1991 bigana na kabiri ibyo mugenzi wanjye zigira umugabo Teofili yavuze habaye imyigaragambyo ndabyibuka neza hari ku wa gatatu twageraga misa n'ishuri rya Kiliziya Gatolika ku cyumweru ariko tukagera n'indi misa yabaga ku wa kane yabaga saa kumi n'ebyiri n'igice kugera saa moya abashaka bakayinyuramo hanyuma bagakomereza mu masomo umunsi rero w'imyigaragambyo abantu barabwirabwiranye twe nta kintu kimwe tuzi ariko wareba mu Kiliziya ukuntu misa isanzwe yitabirwa yo ku mibyizi ukabona ko byahindutse ukabona ko abantu ni benshi pe ukibaza icyabaye naho nta muntu n'umwe wagiye kwitegura amasomo bazi ko nta somo ririwe twe ntabyo tuzi tuvuye mu misa abanyeshuri bakuru bari hejuru bayiteganije bayiteguye neza batangira abantu babuze inzira ijya ku ishuri babamanura inzira ijya ahantu twitara kubabinyerera aho hantu kubabinyerera hari mu irimbi aho hantu hari irimbi bashyinguraga abantu bamanuka bajyayo batangira hari bimeze nk'akarasisi batangira guhanyuza ibiti batangira gufata ibiti babifata nk'imbunda bagiye urwitwazo ngo abanyeshuri b'abatutsi n'abatutsikazi bari muri Marimesi ngo baroze igiko ntihagire umuhutu ukinywa ngo nibo bakirogesheje banabishyiramo n'uwo Padiri Directeur Sebe nyakwigendera ukumva ni ibintu birimo agasuzuguro no kumutesha agaciro gufata Directeur Padiri ukavuga ko yagiye kuroga igiko ni ikintu ubundi nitesha agaciro nta kintu iyo myigaragambyo rero yigaragambizaga ibintu bigera muri bitatu bidafatika ntibashaka kuba muri dorutwari z'umututsi zari zarubatswe na Nzarubara ariko ku bufatanye n'undi mupadiri witwa Mahame ntabwo nzi neza niba akiriho cyangwa ariko ndabizi ko yitwa Mahame ntibashaka kuba muri dorutwari z'umututsi ukibaza aho baba nta zindi zari zihari kibeho hari mu cyaro nta handi hantu ho kuba nuha ntubibone bakavuga ngo ntibashaka Padiri Sebera kuko ari umututsi yafatanyije n'abatutsi kuroga igikoma ariko bakagira n'abarimu bamwe bavugaga harimo andi matero yitwa Kanamugire bakagira umwarimu witwa Munyankindi Celeste bakagira uwitwa Nshuti Mishe n'abandi b'abatutsi ntidushaka abarimu bakabavuga amazina kubera ko ari abatutsi abanyeshuri rero b'abahutu nibo bivanye mu kigo bamanuka ku irimbi noneho batangira guhanyuza ibyo biti bakora ibintu bimeze nk'akarasisi n'ibyo byose babifite baza bagana mu ishuri ngo baje kubohoza ikigo cyabo cy'abahutu kigaruriwe n'abatutsi bo bakaba bangara ku gasozi abatutsi kubera ubwo bwoba ko babona bashobora kubagira ibibazo no gukomereka no kumererwa nabi barahunga nyine bava mu kigo imyigaragambyo yamaze nk'iminsi nk'itanu imaze nk'iminsi igera nko kuri itanu abanyeshuri b'abatutsi baburiyo bajya barashwiragira mu mashuri babirukanamo muri refectoire aba ndavugaho abanyeshuri bafungurira babirukanamo barajarajara ariko abaturage baho ngaho bamwe barabacumbikira abantu bakaba nka batanu bagacumbika ku rugo rumwe kandi bagacumbika ku rundi bagacumbika ku rundi ndibuka rwose hariho amazina amwe n'amwe abantu bata abo bana bagiye gucumbika aba bana b'abatutsi bameneshejwe iyo bagiye gucumbika aho mu giturage mu baturage bahitagamo umuturage w'umututsi cyangwa umuhutu byagenze gute kugira ngo babemere kubacumbikira mu by'ukuri ni abaturage b'abatutsi babakiriye ni abaturage b'abatutsi babakiriye ariko ikikomeyemo ni uko abanyeshuri b'abahutu bashakaga no kubasangayo kuko izo ngo zari zizwi nazo izo ngo zari zizwi hanyuma imyigaragambyo iza kurangira haje minisitiri Mbanguro icyo gihe niwe wari minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye araza asangamo abanyeshuri bake b'abatutsi bishe hafi aho ngaho batari baratashye ariko hari n'abandi byari byarabarambiye no kubura icyo bakora no kubura iyo bajya bamwe bafata icyemezo cyo gutaha iwabo haba inama nini yahuje abari abarezi n'abayobozi b'ishuri ntabwo nyitindaho ubwo nyina ni umunyeshuri reka nivugire gusa yahuje abanyeshuri yarabaye iratinda cyane itangira nka saa cyenda kugera hafi nka saa yine y'ijoro ariko icyaha cyarangiye
cyarangiye kigiye kuri abanyeshuri batutsi bamenesheje bakava mu kigo naje kwamwa no guko nibyo cyaha cyagiyeho ku buryo icyemezo cyenze no gushaka kubirukana bose ariko twagize amahirwe n'icyafatwa batangarira amatangazo kuri radio abanyeshuri baragaruka bagaruka ariko abanyeshuri batutse bari baramenyeshejwe kugaruka basanze ari ibikoresho byabo muri dortoire byarangiritse bimwe byarajugunywe amakayi ibikoresho byo kuraraho byo kwiyorosa n'ibindi bitandukanye ariko baragaruka murongera muri guko bisanzwe agaruka barongera bariga mu buzima barabwakira basubira mu buzima busanzwe ndagira ngo ariko hari mu rwango rukomeye yego ndani ibintu byumvikana urwikekwe hanyuma ugarutse kuri cya kibazo rero umuntu azahuza ate ibintu bya ibonekerwa ry'abantu bikira Maria n'ubwo bugizi bwa nabi bwari buraho hafi aho ngaho biriya bintu si ukugerageza abantu twizera icyo ni ikibazo bavuga ko ari rusange ni ikibazo bavuga ko ari rusange kuko niyo wajya urebe mu gihugu hose ikikubwira ahantu hiciwe abatutsi ni mu nsengero ikikubwira ahantu hiciwe abatutsi ni ku buyobozi nahari komine nahari segiteri nahari superefegiture nahari urusengero cyangwa kiliziya cyane cyane gatolika wavuga rero ko abantu bavugaga ko hari bayoboka cyangwa babonekerwa ariko imbere mu mutima wabo harimo ibindi bikomeye cyane icyo navuze kuri iyo myigaragambyo na cyayisoje cyabaye na kibi nuko uwo padiri twitaga umubyeyi nabo barimu b'abatutsi abanyeshuri bari bikomye baho tubigaragambya nubwo batirukanwa uwo munsi ariko icyemezo cya minisiteri y'amashuri abanza n'ayisumbuye cyaje kurangira padiri direct sebe bamwirukanye ndetse nabo barimu b'abatutsi babirukanye bahazana rero padiri uwayezi Emmanuel niwe wamusimbuye ariwe navuga ahari ndunduro y'abana b'abatutsi biga muri marimesi tugiye kuhagera ku rupfu rwabo dr aline wahageze muri 1994 ntekereza ko 1994 byari byaratangiye kuba bibi cyane mu gihugu yewe ndetse abakuru banabibonaga byanze bikunze yuko hari ikintu kibi kigiye kuba cyane cyane ko banabyigambaga kuri za RTL mu n'ibiki byose wowe niwe nk'umuya ukihagera nubwo batangiye wahageze bakubaza ubwoko urahageze usanze ibintu imitwe yarashyushye hari aho wageze ukavuga uti ahantu nzahagwa ahantu nahaje ntahubwo koze mu by'ukuri n'umunsi wa mbere ninjiye mu ishuri hari umunyeshuri bitaga Rukokomo narinjiye aho kunsuhuza arantuka yaranyitegereje ambwira ati imbecile mu buryo mu ishuri bose baramutinyaga nta n'uwagize n'icyo avuga bose barandeba nari na gato gato cyane kuko yabivugaga ndamwitegereza nanjye sinibaza impamvu umuntu anyakira atyo anantuka reflexe nagize naramushubije musubiza ndavuga ni imbecile toi aussi barandeba birabayobera ishuri ntawavugaga icyo avuga bose baremeraga kuko classe twigagamo yari ifite abana bamwitaga Rukokoma sinibuka n'izina rye cyakora umenya ngo yaritwaga Jean de Dieu Hakizimana Jean de Dieu akaba yari no mu bameneur mu kigo kuko ngo yambaraga n'imyenda y'amashyaka byari binemewe yari umunyeshuri uraho ngaho kudestabiliza abandi urumva winjiye mu ishuri bwa mbere ntibakuzi aho kugusuhuza shefu urimo aragututse urumva nawe ukuntu uhita wifata birayoberana nabo barandeba bagira ubwoba batangira kunyibazaho ubwo banyibajijeho cyane bibaza naho nturutse nuko tujya tuganira na Batéophile ngo byageza bakajya banyita mu rundi kazi umva byabayeho inyigo ndende yo kunyigaho kugira ngo bamenye uwo ndiwe n'uburyo nageze muri icyo kigo aha turagiye rero dusiganye iminota mike twatinze mu mateka ariko n'ubundi ushaka kumenya neza uko ikibazo kimeze ugihera mu mizi ukajya mukamenya aho ibintu byagiye biba tugeze rero muri 1994 noneho koko rero jenoside yari yarimaze igihe kinini cyane itegurwa irabaye ishyizwe mu bikorwa ese ubundi hari ahantu Vedasta tubwiye ko abana bo muri Sainte Marie biciwe muri college bari bagezemo bate
niho genocide itangiye bavuye mu kigo bahungira muri college kuko nibuka ko hari muri vacances bugo nigeze kuba komoza ku kintu kimyigaragambye yabaye imbere na nayitinzeho yabaye za 1992 ariko muri 1993 irangira na 4 hongiye habindi myigaragambye habi ni myigaragambye rero mvuge iba bimaze kuba bibi ariko imyarujije turanye hari amaze kugera impunzi z'Abarundi hari n'abana rero benshi bakomoka mu bice inkotanyi zari zarafashe batata hari mu bihugu basigaraga aho ngaho hari amaze no kuvuka ishyaka ryitwa CD uwo Dr. Aline yavugaga witwa Rukokoma Hakizimana Jean Duti ibyo mubwira ngo twagizaga mu munwa ubwo Padre Wezi Manuel yazaga yirwaga yambaye imyenda ya MDR na MDR afite ibintu bita mucako sinzi niba ari amabizi n'utuntu abakina karate bagira hagati hafi y'imyura n'imoni ebyiri agenda babizunguza mu kigo witwa Bakarekezi twitaga Jimmy berekana nyine ukuntu bazicaba umuyobozi w'ishuri ntacyo yabikoragaho yarabireberaga ariko bisobanuye ko yarabishyigikiye hanyuma bigeze iyo myigaragambyo ivuze muri 1994 nayo yari imyigaragambyo idasobanutse ariko abatutsi uko bari bazi ingaruka zikomeye z'imyigaragambyo yari yabanje ntibabitabire cyane bibabera ikibazo nabo iyo myigaragambyo rero iyo ntabwo nenda kuyitinda ariko nayo yasaga n'iya mbere byatangiye ari imirire ku ishuri bitangira ari moteri yacaniraga ikigo itarakaga ariko mu by'ukuri ariko birangira bakavuga ko abatutsi bateje akajagari kugira ngo bashyigikire inkotanyi bisa nkaho bigaragaza ko leta yari ihariye naniwe byitirirwa abatutsi igitangaza gihari muri iyo myigaragambyo yabaye hari umunyeshuri witwa Kabari Seburate bamushyize ku rutonde rw'abanyeshuri birukanwa kandi yarabaye adahari yararwaye aratahaga iwabo ariko abanyeshuri banatahaga ku mpamvu zitandukanye wenda bagize ibyago cyangwa ufite ibikoresho bagiye kuzana Kabari Seburate iyo myigaragambyo yabaye adahari yaratashye yaragiye iwabo ku mpamvu zitandukanye ajya ku rutonde rw'abanyeshuri bagomba kwirukanwa abantu bakavuga bati ese ko atarahari ngo iyo ntawe yari bwitabe kubera ko impamvu murazumva iyo myigaragambyo rero niba atari wowe ni mukuru wawe iyo myigaragambyo rero yabaye mu ntangiriro za 1994 niyo ubwo yarabaye ibintu biba bibi ibikoresho birangirika tumena imodoka z'abatutsi zari zitwaye inzoga tukanazinywa dusahura amaduka n'ibindi noneho kugira ngo tuzishyure icyo gihe twatakaje ubwo ndavuga tu kuko nanjye nari umunyeshuri mu kigo kugira ngo twishyure icyo gihe twatakaje baduhanisha kuziga mu kiruhuko mu gihe abandi bari bagiye mu kiruhuko cya pasika noneho jenoside rero nyirizina 1994 iba abandi baratashye ariko abanyeshuri bamara iminsi bo bari ku ishuri naho nashaka kumenya cyane kuko abantu bose bashobora kwibaza ukuntu abana biciwe ku ishuri kandi hari hari muri vacances bishwe n'abandi rero murakoze reka duhere wenda ku itariki 7/4 abazi ikibeho iyo hari ubu ndavuga uba uri nko kuri ayo madorutwari aho twararaga aho bitaga mu gateko ubureba hitwa rwamiko na nuko uruganda rw'icyayi mata ure ushobora kureba kivu nuko ngo uba witegeye udusozi twinshi bamaze rero gutangaza ko wari perezida Habyarimana yapfuye kuri esheshatu ubwo kuri 7 mu gitondo tukibyuka twabonaga inzu zirimo zishya hakurya ku dusozi twegereye kibeho ariko n'uwo hakurya za rwamiko ibyo twarabibonaga yewe tunamanuka tujya ku ishuri kuko ishuri ntabwo ryari ryegeranye n'aho twararaga noneho washoboraga no kubona ku rundi ruhande rwo hakurya za aho bita ku cyapa ubwo ni muri kibeho hakurya hamwe amabisi aparika ku bahazi amazu arimo ashya nkuvuga ngo imisozi yose yitegeye kibeho warabibonaga ko amazu arimo ashya ubwo noneho rero abatutsi batangira no guhunga bahungira ku kiliziya ikibeho ngira ngo hari ubwo impamvu banahungiraga ku kiliziya kera muri za 63 za 73 iyo abantu bahungiraga ku kiliziya hari abagiraga umugisha wo kutakurikiranwa wenda ibyabo bikangizwa inka zikaribwa amazaga agatwikwa ariko bo byibuze bakabasha kubaho
ngira ngo rero ni yo impamvu ubwo abantu benshi bakomeje guhunga baza ikibeho ntabwo rero umugisha nyine wo kuharokokera wakomeje ku tariki 14 nibwo ubwicanyi bw'indenga kamere bwabaye kuri kiriziya y'ikibeho ndetse muma bitangira bijya gutangira nko mu masa kuko ubwicanyi bwatangiye nko mu masa 9 n'iminota ariko guhera nko mu masa 7 twabonaga abantu bambuka kuko noneho twari dusigaye tunaba ku ishuri tutagisubira aho twari dusanzwe turara aho muri ayo ma dortoir twabonaga rero abantu bambaye amakoma bari kuvuza amafirimbi abafite amahiri hari n'abanyuraga aho hafi y'ikigo bose bazamuka bajya kwica ikibeho ubwicanyi rero buraba twumva abantu baboroga twebwe ntabwo twabashaga gusohoka ndetse ubwo banatwinjije mu mashuri nyine ku ngufu abantu barapfa rwose byaragiye bigera nko ku mugoroba nko mu masamoya bakiri kwica ariko ubwo twumva imbunda twumva amagrenade twumva abantu bataka ikintu rero cyaje kuba kibi ubwo bamaze kwica batashye hari akana k'agahinja kavuye mu mirambo kaza gakamba guha abakobwa bararaga hari hafi yaho ngaho ubwicanyi bwabereye amazu yabo niho yari ari abakobwa b'abatutsi rero baragafata bakajyana muri dortoir ku itariki 15 mu gitondo tukibyuka abakobwa b'abatutsi bati reka ibyo bintu ntabwo turi bubyemere aka kana katubujije gusinzira birasaka baka hari mu gitondo tugiye kunywa igikoma wari umuzamu wo ku ishuri bamwitaga Kimbo aragenda afata ka kana twese tureba aho mu gitondo agashyira hari toilette bari batangiye kubaka ariko baramaze gucukura umwobo baranayishyizeho ibiti ariko batarayubakira afata ka kana rero agashyira ku mwobo wa toilette agakubita impiri ajugunya mwaho ngaho ubwo rero mu by'ukuri nibwo twatangiye kubona ko ibintu bikaze ubwo mu kanya ntabwo byatinze ba bantu baraye baje kwica barongera basubira ku kiriziya kureba niba hari ababa basigaye tukumva bayuzamo nyine bongera bakubita ubu ntitwashoboraga kuhagera ntiwamenyaga ibiri kuba ariko twarayibonaga ko abantu bishwe ndetse no mu bari abakozi bo kuri iryo shuri harimo abo biciye vedaste yigeze kuvuga aho hantu hitwa kuwarunyerera muri greve abanyeshuri bahutu bamanukaga bajya hari nk'abakozi bakoraga mu gikoni babiri biciye aho hafi rwose ku muhanda n'imirambo yabo twarayibonaga nyuma rero y'ubwo bwicanyi bwabereye ku kiriziya ya kibeho kuri 14 ngiye mvuga ngo na 15 byarakomeje batwoherereje abajandarume ku ishuri bagera nko ku icumi noneho baza aho ngaho rero ngo baje kuturinda urumva nta munyeshuri wari ukibasha gusohoka cyangwa no kuba yamenya amakuru yo hanze ubwo tuguma ariko tukivanze twese tukiri aho ngaho ubwo rero buhoro hakagenda haza noneho urwarwa ngo ukabona rurimo ruragenda noneho rwihembera ku rundi rugero ndetse hanabaye inama hari umu kwa Covidaste yavuze ko ishuri ryacu ryari ishuri rya Kiliziya Gatolika ariko rifashwa nanone na Leta babyitaga Ecole Libre Subsidie Musenyeri wa Kiliziya Gatolika Misago icyo gihe yaraje azana na delegation yari ivuye kuri prefecture no kuri commune ya Mubuga n'iya Rwamiko batuzaniye icyitwaga ngo ni ubutumwa bw'amahoro ihumure batubwira bati ibyo mwabonye kuri 14 na 15 ngo batubwira ngo na magini y'abatutsi ngo yari yigaragambije ngo baza kuyacubya atari kumwe muhumure muzaguma aha mu kigo ntacyo muzaba urumva rero iyo utabasha gusohoka ngo ubone nyine amakuru icyo umuntu akubwiye aturutse hanze ugifata nk'aho ariko kuri cyane cyane iyo uri mutoya ngira ngo ikintu kera cyavugwaga n'umuntu wihaye Imana noneho wo ku rwego nk'urwa Musenyeri wumvaga koko ari ukuri nuko barangije rero baragenda ndetse muri uko kugenda ntago umuntu yavuga ngo byamaze kabiri bamwe muri ba banyeshuri twagiye tuvuga batangiye kugenda noneho basohoka mu ijoro bakava mu kigo bakajya gukorana inama n'abantu bo hanze ubwo ku itariki mu mpera z'ukwezi kwa kane tujye gushyira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu nibwo mu by'ukuri bari buze kutwica ku ishuri aho ngaho inama nyine barazinogeje
ariko umugambi twawumenye nubwo twawumenye hari abanyeshuri bamwe nyine twaganiraga bakatubwira ibirimo bijya bikorwa muri izo nama ariko ntacyo twebwe dushobora kubikoraho ubwo rero bamwe nyine twari bakuru Vedase twariganaga mu mwaka wa gatanu nabo twakomeje kuvuga bitwa ba Emmanuel ba Gatore ba Kabarisa turahura rero nk'abantu bakuru turavuga tuti rero twari abana twenda kugera nko kwirana ntabwo twese twaguma aha ngaha ngo dutegereze ejo mu gitondo ko dupfa mureke aho gupfa twese turi hamwe tugerageze bamwe bareba ukuntu bamena mu ijoro baze guhunga berekeza i Burundi nitugira umugisha bakagenda wenda tukabona nta kindi kintu kibaye wenda n'abandi tuzagenda twiyoruganiza buke buke tugenda buke buke ubwo Vedaste wenda yanyunganira akambwira abo bajyanye kuko bari muri abo ngabo icumi bagiye noneho nkabona gukomeza ya nuko ikibazo nuko iminota itaza kudukundira ariko Vedaste bumuhavuye mwebwe birumvikana mwarorongotanye muri bato ntimuzi inzira bamwe biyagenda babapfira mu nzira abandi murarokoka murakoze mu by'ukuri twari twaratereranwe muri ibyo bihe byose kuva ku itariki zirindwi kugera ngiye ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatanu ndabivuga mu magambo magufi twari twaratereranwe njyewe na Ridwaye wumvaga ari ndo ariko wakabagobotse se numvaga ubuyobozi bw'ishuri bwari kutuba hafi n'ubwa kiliziya gatolika twigaga mu ishuri rya kiliziya gatolika dufite padiri diregiteri umuyobozi w'ishuri kandi yaragendaga yarafite amakuru yose nubwo mvuga ko twari twaramubuze kiliziya kuko bari baritwitse barayisenye yari yaramanutse aba mu nzu yari twegereye yabanje kuba umuzungukazi wari prefete des etudes mbere yitwaga Madeleine yari mu Faransa akazi ariko yaratakiye diregiteri niwe yabaga ariko mbabwije ukuri ntitwamubura kuva icyo gihe cyose njyewe nk'umuyobozi w'abanyeshuri naramushatse ngo mubaze ese twakora iki ese ibintu bizagenda gute ese bizarangira gute abantu bitwari bate sinigeze mubura ntabwo yampaye umwanya ariko namubonye nyine abo bantu barasaga ku kiliziya n'ahandi hari uwirutse agana ku mashuri yacu kuko nari duhaye bandega ko namuhishe bamuraho nicyo gihe basimbuza undi munyeshuri mwiza Harorimana Alex bizeye umuntu wumvaga bizeye rwose ugomba kuzashyira ibintu mu bikorwa diregiteri sinigeze mubona muri icyo gihe navuga ko yadutereranye ariko bavuze abajandarume bari baraje aho ngaho ntibari baraje kuturinda ngo tutagire icyo tuha bari baraje kuturinda ngo tugumaho batugumane badashaka ko tugera kuri ya ngingo mwe mwahavuye muri ba bandi mwavuye hariya muri mu icumi murongotana haba harashoboye kugira waba ukiriho yego ahubwo nta n'umwe wapfuye icyo gitangaza ni amahirwe ubwo tuvuga ko twari twarabuze diregiteri ariko twagendaga tubona ko ibintu bigenda biba bibi abantu bagera bafata icyemezo baravuga ati aho kuzapfa nijyanye aha ngaha reka tumene wenda ikizavamo turagenda twese twari iki twari abantu icyenda ahubwo icyenda nshimishije kuba muri abo bagiye hari abakiriho ahubwo nagira ngo ni bose bariho Imana ishimwe cyane bose ubwo harimo umwe nyakugendera witwa Filime Nyirigira ariko uwo yapfuye nyuma yaje kugwa ku rugamba nyuma ya za 1994 wari umusirikare ntabwo bihuye Imana imwakire yitabye Imana arengererwa mu bihe Aline wowe wari uriho icyo gihe wenda nakomeza kugarukaho cyane ndimo kubona ko wari muto cyane ibi bintu ntiwari mutoye se wiga mu mwaka angahe muri icyo gihe ntabwo nari muto cyane mu mwaka kane wowe wari washoboye kurokoka ute rero iyo nama yavuze Misago na n'uwari suprefe bitaga Biniga baje kudukoresha uwo munsi yo kuduhumuriza irangiye nibuka ko hari inshuti yanjye yitwaga Diane itarambwira ati turashize kuko inama yararangiye abantu bahita babona ko ikizakurikira ari ugupfa nyine ari ugupfa muri abo rero bakoraga inama twiganaga sinzi uko habayeho ngo kunyigaho cyane hari uwo twiganaga ari mu bashefu yitwaga Michel sinzi izina rye rindi tukirangiza iyo nama yarambwiye ko ashaka kumvugisha ndicara arambwira ngo wowe ngo twararebye ngo twakwizeho dusanga ngo uri umuhutu ngo ari gukunda abatutsi arambwira ati se uri iki ndambwira ninde umututsi arambwira ati urabakunda pe kuko yarebaga ibyo bihe turimo mu gihe akimbaza kumva ko mubwira ko ndi umututsi
mututsi menye arashaka ko mubwira ko ndi umuhutu abona ndabimubwiye ahita ndamubwira ko ndi umututsi arambwira ati tuzabicana tuzabica mwese aragenda urumva ko yarambiye ko wabonaga bikubwira nko kuburira cyangwa ari ugutera ubwoba nuko nuko bisanzwe ubuntera ubwoba cyangwa sinzi icyo yashakaga ko nubundi n'izo liste bari bazifite nari byanditse ko ndi umututsi ndashaka kumenya ukuntu waje kurokoka biriya bintu nyuma y'iyo nama bwarakeye aba bamaze kugenda ya groupe y'abantu 10 bwakiye mu gitondo padiri Manuel adushyira hamwe mu gitondo ari inama agiye kutugira mu gitondo aratubwira ati twaraye tumenye ko hari abanyeshuri 10 bagiye ati bose baraye babishe ati nta n'uwarenze sinza amazina yatubwiye aho ngaho ntago nyazi cyane atubwira ngo hari akantu gitangwa akavuguto ngo ntago baharenze ngo n'ikimenye imenyi umurambo akabarisa ko kabarisa ari muremure cyane ubukoze bariyeri atubwira aho ngaho twese tugira ubwoba aratubwira ati ntihagire umuntu wongera kugira icyo guhunga ati turabarinze ati dore atwereka nabo basirikare bari bazanye urumva ko ari kugira ngo hatazagira n'abandi bazarokoka iyo nama irabaye irarangiye nyuma y'iyo nama hahise hayongera haba indi greve ivuga ko n'ubundi igikoma cyarozwe buri gihe habagaho uburozi bw'igikoma ati cyarozwe n'abanyeshuri b'abatutsi abahutu bagiye kuva mu kigo bagahunga bakava mu kigo muri icyo gitondo habayemo imyigaramyo yo kwirukanka gusohoka mu kigo abatutsi basigara mu kigo njyewe ukuntu navuyemo hari umunyeshuri twaga Roseline wigaga muri 5e yoshimi yafashe akaboko arangurura muri uko kunkura abandi bakamubwira ati mureke ntago ari umuhutu uramujyana hehe aramfata aranjyana ubwo rero kunjyana sinzi wari wamubwiye ko ari bunjyane kugeza uno munsi sindamenya impamvu yabyo ni wakuvanye aho ngaho twavuga ko mu by'ukuri ari we watumye udapfira amaho ngaho yatumye ntapfira amaho ngaho ariko kugenda haza kugera muri college haza kuba inama padiri araza baravuga ati nta kuntu abahutu bahunga aribo banyiri ikigo na nyiri igihugu ahubwo abatutsi abaribo bavamo abahutu bagaruke haza kubamo exchange niko abatutsi bavuye muri groupe scolaire Marie Merci bajya muri college abahutu bagaruka muri Marie Merci ari nako abatutsi biciwe muri college biciwe muri college asante sana urakoze cyane ni note yatubanye mike cyane tuzashaka undi mwanyenda niba ngombwa nzi ko ubundi musanzwe ese ubundi iyo mwibutse mutekereza ko hari abana mwiganaga baze genocide yakora abatutsi baba ari nk'abangaye umubare si cyo cyangombwa ariko nawe hari icyo uvuze ugera kuri 82 kuko tugera muri koleje nari mpari ni nabwo natorewe kuba duhaye icyo gihe w'abatutsi gusa kuko noneho twari tugeze nyine muri koleje twarabaraga tugasanga turi abana bagera muri 90 iyo mbaze rero abo twaharokokanye tugera nko ku 8 ubwo rero nka 80 80 naba mwarashoboye kubashyingura mu cyubahiro yego Imana ishimwe cyane mubasha kujyayo muri iki gihe cyo kwibuka mwajya mubasha kujyayo ubundi abanyeshuri nyine twiganaga aho muri koleje Jenoside yaho yabaye ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatanu ubona nitwabonye umwanya wo kubivaye muzingo wenda tuzagira ikindi gihe ubundi rero buri mwaka tujyayo buri mwaka tujyayo ku itariki 6 tukarara ikibeho tugakorana n'ubuyobozi bw'akarere n'ubuyobozi bw'ishuri hanyuma kuri 7 tukabibuka tugatura igitambo cya misa tukajya gushyira indabo aho baruhukiye tukajya no ku ishuri tukaganiriza nyine abana bakihiga muri Marie Merci ndetse no muri iryo shuri ryari koreje ubu ryitwa Mère du Verbe noneho tukagira umwanya uhagije wo kubibuka no kuvuga ibigwi n'amateka byaranze abo ngabo bagenzi bacu bahiciwe uyu mwaka rero ntabwo byadukundiye yego none ngiye kugira umwaka rero ntabwo byakunze kubera yuko yego uyu mwaka ntabwo byakunze kubera ingorane isi yose irimo iki cyorezo cya coronavirus nagira ngo uhazare hagire nk'umuntu umwe muri mwebwe ubutumwa mwifuzaga kuba mwaratanze iyo muza kugeje ubundi ku itariki 7 mwari kuzabasha kujya ku itariki 7 ubwenda nko mu munota umwe gusa umwe mwabutanga kuri iyi platform twabonye y'abantu badukurikiye hanyuma noneho dusoze murakoze nkuko bisanzwe bigenda ku itariki 7 ntitubashije kujyayo ariko ubutumwa dutanga ni ubutumwa bw'icyizere nubwo twahuye n'ibyo bibazo byose tuba twagiye kwibuka
ariko ntitujya tubura no gushima buri yego dushimira abagenzi bacu twiganaga nubwo harimo abanyeshuri b'abahutu bamwe badufashije baduha amakuru atandukanye biviramo bamwe wenda kurokoka nubwo atari benshi icya kabiri ubuyobozi bw'ishuri buhari ubu ngubu nabwo turabushimira mw'imyaka ishize 2026 twashoboye kububaka monima ikimenyetso twandikaho amazina y'abagenzi bacu ari abo bakozi ari abarimu n'abanyeshuri bagenzi bacu bahiciwe ubuyobozi bw'ishuri twarafatanije na leta nayo twayishimira ari ubuyobozi bw'akarere n'ubuyobozi bw'igihugu kuko muri rusange igitariki ya 7 yagiye muri gahunda zidashobora kubura aho tugenda tukahibukira tugasenga tukavuga ayo mateka tukabasabira tugashyiraho n'indabo tukumva nibura turaruhutse twana kwihanganisha rero nanone ababyeyi b'abana biciwe muri groupe scolaire Marie Messi tariki 7 z'ukwa 5 1994 tubasaba gukomera niba hari abakiriho tubasaba no kwihangana ariko nanone tukabasaba kwibuka twiyubaka icyizere kirahari bakoze cyane ushoreje ku ijambo ryiza cyane icyizere kirahari nta kuntu kandi cyabura kuko noneho ubu ngubu abanyarwanda bemeje guhinduka kandi guhinduka neza kandi bihoraho change for good and forever yo abayobozi b'igihugu ukunda kutubwira nabyo twifuriza abadukurikiye mwese kuri radio na televiziyo Isango Star turabashimira cyane rero ndabashimira rwose mbikuye ku mutima kuba mwafashe umwanya wanyu kandi mbonera n'umwanya wo kongera kubihanganisha kuko nubwo genocide ari ikintu cyakoze ku mitima y'abanyarwanda hafi ya bose ariko cyane cyane by'umwihariko w'abatutsi noneho rero iyo urimo kwibuka umwana mwakuranye umwana mwiganaga umwana mwicaranye umwana mwahangayikanye muri iyo myigaragambyo yose bikarangira mutakiri kumwe nzi ndumva agahinda kanyu ngira ngo mbabwire ngo mukomere kandi Imana ikomeza kuba ku ruhande rwanyu Imana ibe ku ruhande rwabo rw'imiryango y'abavandimwe ndagushimira cyane rero zigira umugabe Théophile kubw'ibitekerezo ndetse n'amateka watubwiye abakenewe cyane wakoze kuduha uyu mwanya wawe ngushimire cyane Vedaste Habimana ku mwanya wawe wafashe kuza kutubwira ibyo urwo mwahuriye narwo hariya ikibeho mushimire cyane Madame Aline Uwimana nagushimiye cyane kuba wafashe umwanya wawe nzi neza yuko muri aya masaha washobaga kuba urimo no mu bindi nabyo bifite akamaro birimo kuvura imibiri ariko ubu ngubu buvuye na roho uvuye na roho za benshi nagira ngo mbashimire mwese rero nanizera yuko n'undi mwanya uzaboneka tuzasaba Isango Star kongera ikatugenera umwanya maze tukongera tukaganira kuko aya ni amateka azahora aganirwaho ndabashimiye cyane rero nshimiye ekipe tekinike yamfashije kugira ngo ibi biganiro bibagereho binoze 5 kuri 5 ngewe ndi Jean Lambert Gatare ndabifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda za Isango Star kandi mukomeza kugira impera z'icyumweru nziza mwese mwese umugoroba mwiza.